Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu umwaka ni 2022. Tukaba tuje muri studio za Radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Bwana Kabuto Butoyi. Kabuto Butoyi akaba ari vice president wa mbere wa MLSD akaba na president wa RRM. Bwana Kabuto Butoyi, mwamutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio umwe, musuhuze n'abanyarwanda bose muri rusange. Ya murakoze cyane muvandimwe François Mutuye Mungu. Kambanze ngusuhuze nkifuza amahoro y'Imana, hama nasuhuje na buri umwe wese utwumva muri iki kiganiro, ari abatekinisiye, ari abakurikiye ikiganiro, buri wese aramushuje mu cyubahiro cye, kandi Imana ibahe amahoro n'umugisha. Murakoze. Nk'uko musanzwe mubizi, nanjye muri studio mukaba muri kumwe na François Mutuyemungu, fatanyije na ekipe tekinike baba bari ku ruhanga rw'ibyuma kugira ngo dushobore kubagezaho ikiganiro gatanu kuri gatanu. None Bwana Kabuto Butoyi, nkaba nifuje ko rwose tuza kuganira ku ngingo zigera kuri eshatu, aho turibuze kureba umutekano mu karere, tuze kureba ifungwa n'ifungurwa ry'imipaka, noneho tuze kureba n'ikibazo cy'inzara cyangwa cy'ubukene mu Banyarwanda. Akaba ari izo ngingo eshatu ngo tuze kuganiraho, tugerageza kukwereka cyangwa gusobanurira Abanyarwanda aho ikibazo uko ikibazo kimeze, uko ikibazo cyakemuka. Mu by'ukuri akaba ari izo ngingo eshatu turibuze kuba tuganiraho. Nkaba navuga nti reka dutangire ku ngingo ya mbere, ariyo rwose tuganiraho, ingingo y'umutekano mu karere, cyane cyane ko twagize gutya tubona aho Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ubwo yari arimo gutanga ikiganiro yavuze ati intambara tuzajya tuzikorera iyo ngiyo mu bihugu binini bifite umwanya. Ati twebwe ntabwo dutegereza umuriro, umuriro iyo uje tuwusanga iyo uturutse. Ati cyane cyane ko rwose u Rwanda ari agahugu gatoya, dushaka kugira ngo tuzajye tuzirwanira iyo ngiyo. Byumvikanaga neza cyane rwose ko yavugaga ko azasubira muri Congo, cyane cyane ko yanavuze ngo rwose ngo ntanu ngo nubwo binginga ngo ariko ngo niyo umurongo mutukura bawurenze ngo barambuka ntayo babisaba, ntabagomba gusaba uburenganzira. Icyo kintu kikaba cya abakongomani barafashe ijambo rya Perezida Paul Kagame, byari twarabibonye ahantu hose ku maradiyo yo muri y'Kinshasa, bafashe iryo jambo barihindura mu Gifaransa ndetse no muri Lingala kugira ngo abakongomani bose bumve ubwo bushotoranyi bwa Perezida Paul Kagame n'amagambo y'ubukana yari akoresheje, yerekana ko rwose ko muri Congo yinjira mu nkujya muri salo yiwe nta burenganzira asaba Kinshasa. Ntibyatinze tuza kumva ijambo rya Perezida wa Congo rya Felix Tshisekedi, nawe agarukana ubukana avuga ati hari igihugu gituranyi cyavuze ko ngo gishaka kuzatera Congo. Ari Felix ajya kubara avuga ati icyo gihugu kiramutse kibikoze yaba ari operation suicide, ati byaba arimo kwiyahura. Nubwo atavuze izina ko turabizi ko icyo gihugu nta kindi, yari arimo asubiza Perezida Kagame wari wavuze ko kwinjira muri Congo atakeneye uburenganzira bwo kwinjirayo. Ariko byose tukaba tubizi ko Perezida Kagame yabitewe n'uko Congo yemereye Uganda, yemereye Perezida Museveni kwinjira za Ituri na za Bunia kurwanya uriya murwi cyangwa bariya ba ADF niyo kandi cyane cyane ko abantu babibajya bavuga ko ADF na Kigali ishobora kubishyigikira mu buryo bw'intwazo cyangwa bw'amafaranga, cyane cyane ko bavugaga ko uriya Mustafa wa mukuru w'ibyihebe wo muri Mauritania yari amaze iminsi yibereye i Kigali ariho acumbitse kubera yuko yagiranye ikibazo na guverinoma ya Mauritania, ahungira mu Rwanda banamutiza na pasiporo y'u Rwanda. Ariko amakuru dufite tukaba twaramenye ko ngo ubu ngubu rwose uwo Mustafa yasubiye muri Mauritania na Kagame avuye ejo bundi, ariko urumva ko imikoranire iba ihari. None Bwana Butoyi Kabuto, iki kibazo
cha Kongo n'u Rwanda aho kagama avuga ati ngiyewe ntawe nzirwa mbisaba nuko uvuga ko yasabye ngo yinjire ubwo bari babonye Museveni na UPDF binjiye we baramwangira akaho tubona ko noneho byamuteye akavuga ati nta nubwo rwose bidusaba ko batwemerera twebwe tuzinjira ntawe tuzabisaba na Felix na bati nubikora azaba ari ukwiyahura kabuto iki kibazo urakivugaho iki mu busesenguzi bwanyu mwabwiraho iki abanyarwanda turakoze cyane bivandimwe reka mbanze ngushimire n'uyu ndasetse ariko ntabwo ari kumvira igise cyangwa ikibazo cyawe gisa n'igisekeje aya magambo Kagame yavuze ikintangaza ni uko sinzi nawe kwibuka yatari kutagira abajyanama simbizi igitangaje nuko yabivuze gutya ariko nyuma y'ukwezi kumwe hari ejo bundi yagiye gusinya muri iyo ndiko Russia yakoze amahano ariko nawe akaba yemera yavuga imbere y'abadepite ko ayo mahano yita amahano ku bandi we nawe agomba kuyakora sinzi niba iyo contradiction ari ikwiye umuntu w'umukuru w'igihugu kuba afite abajyanama ariko ntibamwibutse bati nyaboneka nitujya gutora muri bo niko Russia yakoze amahano wowe ejo bundi ijambo wavugiyemo ukarivugira ku karubanda imbere y'abadepite n'abandi bantu bari batumiwe urabona bizaguhesha iyihe sura imbere y'abantu kiriya ni ikintu kigaragaza ko Kagame rimwe na rimwe abantu bamwegereye ni ukwicara mu ntebe ugahembwa gusa ariko ntabajyanama agira ntawe ushobora kumutinyuka ngo amubwire atari ko ejo bundi ko wari umuvuga ko ushobora gutera Kongo ntawe ubibajije kubera umutekano w'igihugu cyawe rero ukabutumye ambasaderi wawe ngo ajye gutora ko Russia yateye Ukraine bikaba ari amahano nayo ko agomba kwifatira ambarigo zishoboka mpaka Russia bayikize ku mavi aho urumva nk'umukuru w'igihugu urwego rwawe n'ibyegera byawe bidatesheje agaciro igihagararo wari ufite ya ubwo rero tunagarutse ku cyo nibajije cy'umutekano mu karere si ubundi umutekano twarawigeze ntabwo nigeze numva kuva FPR yatera muri 90 kugira ngo mu Rwanda hazarabe nta sasu rivuze cyangwa uzaryamye utabonye umurongo w'abasirikare bazenguruka mu ngo mu bishanga mu tuyira twatubira duharaza imisozi y'u Rwanda nk'uko amasaba ajya bivuga bikore ibibunda binini icyongo kirekire ntabwo bishoboka natwe twakuriye i Kigali turaharererwa buri munsi iyo wabaga utashye uvuye ku kazi ikirongo cyatangiraga gusa mu masaha 11 cy'abasirikare bahetse imbunda ikirongo mu tuyira mu duhanda wasaye amahoro umutekano twawigeze kuva ryari ntabwo nigeze mbona muri gahunda za FPR muri bo habamo amahoro babyita amahoro ariko noneho bikaba arembere se ahubwo bikaba ari umutekano mukeya kuko sinigeze mbona u Rwanda rudafitanye ibibazo n'u Burundi bigeze kujya babeshyana ariko byari ukubeshya byari kugira ngo babinjirire babakoreye ya kudeta ejo bundi bafite ya sisiteme nk'imwe ya kera yo ku bwami bwa kera bw'u Rwanda aho kugira ngo bakwice cyangwa bagire ikindi kintu bitaga kwagura imbibi z'igihugu bagombaga kubanza kwigiraho inshuti kugira ngo babone uko bakwica ubushuti bwabo na nkuru nziza mu mipira mu biki byose byari ukumucengera ntabwo byari ubushuti kuko nawe nyuma yaje kuza kubibona ntabwo nigeze mbona u Rwanda na Kongo bigirana ubushuti kuva muri 1996 byari ukuvoma Kongo ntabwo nigeze mbona uribuka intambara yabaye y'u Rwanda na Uganda ntabwo Uganda bwayibagiwe usibye ko Museveni yenda warenzaho ariko iyo nzigo yari hari n'ubwo wenda Museveni yagerageza kose akavuga ati uyu mwana ninjye namureze bizagenda bite igihe cyose nzaba nkomeje kuba meze nk'uhanganye nawe mu Rwanda mpuzamahanga uribuka ko bigeze no gutangaza gukora intambara Ubwongereza bukabajyamo hagati kuri za 1994 cyangwa za 2000 gutyo hafi intambara yari yarose
y'u Rwanda n'Ubugande Tanzania iri bukabwira Kikwete ati nzakwica kandi Kikwete ari hariya kindi kandi Kikwete azi neza ukagame yakuye ngo zakwica aruhuka gutse aruhuka gukinde nk'uko yimubwiye nta wigeze amubwira ati ibyo navuze ndari narajokwingaga ariko kubwira umukuru w'igihugu mugenzi wawe uti nzagukindura urumva umutekano mvuga ntawe nigeze mbona yaba ari ku mbibi z'igihugu ndondebye ibihugu byose bine mu Burundi u Rwanda rwashatse gukorera kudeta none ubu ruracyageretse ibipaka irafunze Kongo aravuga ati nzaza kubatobatoba uko nishakiye Ubuganda abasirikare babo bari imbere muri Kongo na n'ubu ngubu baragenda bakinjira bakica abantu bakagira gutu barakora baratobatoba baragira gute Tanzania ikiminisi yo kubwira ngo nzica umukuru w'igihugu guca umutwe w'igihugu urumva ruse ngo umutekano tugaruka imbere mu gihugu nabivuze ko nta munsi umwe nigeze ndare Kigali ntabonye abasirikare bahetse ibibunda binini cyamutuyira nyuma y'amazu ye ibiki byose ntabwo nigeze mbona umutekano FPR igeze ituzanya ntawo nta n'uwo mbona tuzagera kuko kwibeshya ko FPR ikiri ku ngoma n'ibi byose ikora ni ukuzibanganya ibyo bakoze kera urabona baje babeshya ibintu byinshi ko bazakuraho ko bazagira u Rwanda paradizo abantu baturwe bari bambaye bamwe batanga abasore babo bajya kugwa ku rugamba bavuga ati imigabo n'imigambi imeze neza gutya nta utayipfira ariko siko byari biri ubu rero ikibazo FPR ifite ni ukurwana n'ibinyoma yabibye kuko yabibye ibinyoma bya binyoma bibye birimo birazamuka yabeshyaga abantu ko irimo kubiba amatunda ariko ntabwo hari kuzamuka amatunda harimo barazamuka imifatangwe uvuze ati ariko uyu si umufatangwe kuri ni itunda wahita amera nk'uko Rwigara bamugize uvuze ati ariko hano ko mbona amahwa ari kuzamuka uwo nawe ifuniwe yamubonye uwo waba uri wese uko waba wafashije kose waba uri umututsi bavuga ko baba abatutsi bari bararenganye ibyo ntabwo imbere ya FPR cya kinyoma kirimo kirazamuka barimo barashaka ukuntu bagisibanganya urabona cyabaye nka ya nyamaswa hari inyamaswa yari ziteranye n'injoro ngo zirimo zirota imwe ibihiye umurizo maze gushya umurizo igira ikibazo se biragenda bite umurizo ndakomeza kuwuhisha iri mu nyamuni umurizo urawuhisha maze kuwuhisha imigenzo yari ibi ati se bona k'umurizo urawuhisha kugera ariya noneho iyo ngiyo yari ihiye iravuga ati se yesi ni ninjoro ndawuhisha ariko se ubundi bucya ntibambona buraje buke babibone ndabigenza gute ko ntigeze mbitangaza ko umurizo wanjye wahiye FPR nayo icyo ikinyoma cyayo yabetse muri rya joro buri gucya ari abatutsi bamaze kubona ko atari bo yarwaniraga ari abanyarwanda bandi bari bari mu gihugu reka da irakindura ibinyoma byose bya ya migambi ngo 8 point program byose byari ikinyoma ari abari bazanye nayo ari abari bari mu gihugu bose bakubiswe n'inkuba ubu rero izo hatangiye gucya cya kinyoma babibye cyatangiye kuva kuzamuka mu butaka ibyo FPR iri gukora ni ukurinda ngo hatagira ibibora ese biragera ryari ko byanga bikunda izuba riri burase hakaboneka hamwe ya nyamaswa yahiye umurizo buraza gucya byanga bikunda ikirere icyo kuvuga ngo irica abantu izica kugera ryari ko mpaka cya kinyuma kizava mu butaka kizamuka wakubeshye rero umutekano ngo FPR ngo umutekano uzaboneka ntibizashoboka kuko iracyarwa no guhisha hahandi yahiye umurizo iracyarwa no guhisha bya binyuma yabibye birimo birazamuka ndetse izahaba umutekano gute ishingiye ku kinyoma ikinyoma kimwe kirajya habona irarwana no kukipfukirana ariko ntibizakunda kuko izuba rizarasa icyahubwo ikibabaje ngo kugeza ubu hari aba giduhuma amaso badushyira agapaziya mu maso mu buryo ngo kibazo ngo ni Kagame ariko Kagame kuva muri 90 Kagame yavuga ko yishe Rwigema abantu bagaceceka ngo nta kibazo ngo reka ngo tutivamo Kagame akica ubunyenyezi n'abayinga n'abagapfa
akayitare bagapfa abaraje bafashe igihugu abakindiye kugera ubwo babandi ba ari abacurabwenge ba FPL bose babakindiye babarangije abandi babagize imbwa ubu Kagame ukora wenyine niba atari programu za FPL ubu Kagame bavuga ngo ikibazo ngo bazagisotinga uti ngo wageze Kigali Kigali ntibahagera abo batubeshya koko koko ngo ikibazo ari Kagame ariko ngo FPL ntacyo ari abantu bakiryamyeho burya nibi tuvuga muri opposition burya hari abantu bakiryamye kuri FPL utavuga nabi FPL akumva wahita kugira ati ikibazo ni Kagame burya kandi ngo tuse Kagame ubu Kagame niwe uturuka ikibungo akanindagera icyangugu ku buryo n'umuntu atabona bagiye kukwica akavuga ati buryo atari kuburira ku buryo nta muntu n'umwe agomba kuburira uyu inuma ninde hariya Kizito nta muntu agomba kuburira inuma niba ari Kagame koko nta wundi muntu n'umwe agomba kuburira inuma mwabo bakomeye Kagame yarabicuza burababibwira ku buryo umwe abwira undi ati nyaboneka ati bwira inuma ice igenze gutya kuko bagiye kuza kwica hagombaga kuburamo umuntu n'umwe buca kuba yari ati nyaboneka agahamagara umuryango wa ntuza wa Rwigara ati nimubwire Rwigara ntajye ahandi yagiye baramwicira mu modoka bamunigira mu ishashi habuzemo n'umwe niba ari Kagame koko iyo migambi batayifatanyije bose habuzemo umuntu uburira Rwabukamba ndi kuvuga abatutsi basimbuza abahutu kuko abahutu ari mu migambi ya FPL kubica byari ngombwa ndi kuvurira abatutsi bo FPL yaje ivuga ko ije kurengera koko niyo abahutu wenda bari ku ruhande itabafite mu migambi yayo ikaba yari ifite yari ije kurokora abatutsi bikaba bikorwa na Kagame gusa hakabura umuntu uburi ugomba kuburira Mutuyimana yewe Mutuyimana ntibigende gutya hakabura umuntu wagomba kuburira bari abantu bose bari kuzimira niba ari Kagame gusa hakabura umuntu wagomba kuburira umukuru w'igihugu cy'u Burundi ati nyaboneka haraza kuba kudeta ntuge muri iyo nama yagomba kubura n'umwe afata telefone agahamagara i Burundi ati haraba kudeta yavuze telefoni se ni gahunda zabo FPL ntihakagire umuntu utubeshya ngo ni Kagame uyumva muri FPL nawe ni ukuvuga ngo hari ahandi yaziritse igisabo umugongo iyo migambi nawe yiyumvamo usibye kwenda ko Kagame yamukubise agakereho gatoya akaba ati wayigiye ku ruhande wenda abona uri kundeba nabi cyangwa umbuza kwirira cyangwa se ushobora kureba umwana wanjye nabi ikijisho akamukubise ariko abo bantu baryamye kuri FPL FPL se izatanga amahoro ayo mahoro umwami Kigeli atabonye ayo mahoro umwami niya koko bari anaga impunzi z'abatutsi ko zitahuka ninde mututsi se wabura umututsi umeze guteze ku buryo urenga umwami kuba umututsi Kigeli akabireba akavuga ati akarinda ubwa bw'ishyanga agataha ari umurambo aho se wabura umututsi kidafite amaso yo kubona ko FPL itakurwaniriye niba uri umututsi kurenza umwami uri umututsi se kurenza Benzinge uwo mwiru ubusobanuro nibi byo FPL nta kizatuzaniye nta mutekano izaduha nta n'uwo yateguye ibi usibye kutubeshya rwose dose koko sinzenda wowe hari undi muntu wumva yenda ashobora kuba ndi kwibeshya François hari undi mututsi wumva wenza umwami Kigeli iki ni ikibazo gikomeye cyane kuko umuntu agumya kubyibaza ukavuga uti FPL mu by'ukuri wa mugani nk'ubu ngubu wabaza muri gande ibyo barwaniraga byatumye bihozagara ajya kugwa i Burundi yari mu bacurabwenge ba FPL wabaza umuntu Patrick Mazimpaka hari abantu bubashywe muri FPL abo bose ntabwo cyumva bavuga mu by'ukuri FPL nako hasigaye muri ya mugabo Rutaremara navuga ina ahubwo ntagara abanyarwanda gusa bafashwe mateka ahubwo na FPL ubwayo njye nkeka ko Kagame yayifashe mpiri ibi yafashwe mateka kuko niba ari abantu ikintu cyabahujwe bwa mbere ni FPL njyewe iyo ndebeye mu ndorerwamo ngari mbona FPL ariyo ya mbere ahubwo ikwiye kubohozwa kubera yuko Kagame yayifashe akayishyira mu mufuka
bona bambarive bakeya nabo yagize ibikanje ko nzabyita kurabona ko nta muntu ukomeye muri FPL ari nayo mpamvu bona badateganya bati Kagame aramutsavuyeho yasimburwa nande bona ko ni ikibazo gikomeye cyane kuko abavugaga ari kijyana muri FPL hafi ya bose bona ko asa n'abashyize ku ruhande kugira ngo atazagira umwotsa igitutu ariko biba akaba ari byo bajyavuga ngo abastrategi ba FPL ahantu bakoze nabi ni ukubaha buriya bushobozi bwose na buriya buhangange bwose bituma ahinduka nk'akamana mu gihugu akaba ari nicyo kibazo tubona ashobora kubyuka mu gitondo ati ngewe nzatera igihugu cya Congo nzambuka rwose ariko ibyo byose twabibonaga ko ari ikibazo kina Museveni bifitaniye hagati yabo ariko bya hato na hato usanga biteza ikibazo ibihugu byombi akaba ari nawe uriya Kagame ni ugutera cyangwa ni ukujya kwiba ntitukoresha imvugo utariyo ni ugutera cyangwa ni ukujya kwiba aho niho nayo ngiye kwerekeza mvuga ni uriya iyo avuga ngo nta muntu nzabuza ngo nta n'uwo nzasaba ikibazo Kagame yifitiye ni biriya birombe byo muri Congo yari yarafubi bari basigaye barerekeje na hariya muri za Burunya na Beni ukabona ko ariho Museveni yagiye kurwanyiriza ziriya za ADF ariko izo za ADF nk'uko abantu babizi nta mbaraga bagiraga harimo n'ibindi bice by'izindi ngabo za RDF na za M23 ziriya biyo ngiyo byitwa ngo ni abarebeli ba ADF ariko mu by'ukuri ari abantu bafite misiyo zo kwibira zahabu n'andi mabuye abo mu gatsiko cyane cyane ko mubizi ko umuhungu wa James Kabarebe yari ukuriye ibyo by'inganda z'amabuye y'agaciro tukaba tunabizi neza ko n'uruganda rukora rucyanga rutunganya zahabu mu Rwanda nta zahabu ducukura iyi zahabu yose yavaga muri ya bice bya Congo cyane cyane za Ituri na Bunia no mu zawarikari hariya ariyo mpamvu mugumya kubona ko hari imitwe y'abamayimayi ifashwa na bariya ba Kabarebe na Baziza na bariya bategetsi ba Kigali mu by'ukuri akaba ari imitwe ifite misiyo yo kubagezaho ayo moyo y'agaciro ya Congo aribyo bigaragara ko mwino misa hari ari nabyo hungabana kuko nimba Kagame tuzavuga ngo ni igihugu cy'u Rwanda kuko Kagame yafashe ifaranga ryose ry'u Rwanda arishyira mu kigo kiwe Christo Venture ari nayo igaruka igacuruza moyo y'agaciro ubundi bakoreza abana ba rubanda kujya kurara Rwantambi barinze ibyo birombe babeshya ngo bakurikiranye umwanzi ngo bumvishije ko Kagame yavuze ngo aradi ngo ADF ngo izivanga na FDLR icyo kintu nacyo ni ikinyuma kinyagisha ni pretext kugira ngo abone uko yajya muri Congo ariko naho tugatangira tukavuga tuti hari ukuntu uriya Felix agifata ubutegetsi yabaye nk'uwagaza Kagame abantu birabatangaza cyane ariko biza kurangira ejo bundi Felix na n'umuntu bita Museveni bumvikanye ko Museveni agomba kohereza ingabo muri Congo zigatangira kurwanya ADF akaba afite amakuru nk'uko kuje Museveni abivuga yavuze ngo ADF ngo hari igihugu gituranye kifasha ADF kwahise twumva bari bo kubera yuko tuzi ko ADF igice aririmo kiri hakurya ya Lake Saint Albert Saint Albert Lake ni mu bice bya Bunia na Beni iyo uvuyeyo wambutse ari amazi ya kiriya kiyaga cya Albert niho ugwa kuri ya mishinga bacukuramo peteroli yo mu Uganda ukabona ko mu by'ukuri Kagame ashobora kuba afite nka strategi zo kugira ngo agire inyuma abakinge bariya ba ADF noneho bugarize uriya mushinga wo gucukura peteroli mu kiyaga cya Albert nibaza ubona ko bari barabibaze nayo mabuye y'agaciro baba bacukura bakazana i Rwanda kuko nta gatwe tubivuga ntabwo ari impuha za raporo zihari zerekana uburyo amabuye acukurwa mu buryo agera mu Rwanda ariko nawe tukibara tuti Kagame yagize ihungabana ubwo yumvaga ko Museveni agiye gukora imihanda hariya bivuga ko bizafata igihe kandi ingabo ze zizatinda noneho zamaguye cyangwa bwa bujura bw'amabuye bakoraga bitazaborohera cyane cyane ko twumvishije ko n'igihugu cya Kenya nacyo cyoherejeyo ingabo muri Congo special force noneho bakajya kure bakavuga ko Kenya igiye gushyira banke
banki ya Chase za Kenya zigiye gukorera Igoma, Ibukavu, Kisangani na Lubumbashi. Aho na hantu hari strategic ho kugurira amabuye agaciro, uko izo banki niziba zije nta kindi kizaba kizigenza n'ukuza kugira ngo bashobore no kugura ayo mabuye agaciro. Bikwereka ko Kagame na business yiwe yakoraga mu buryo burimo ubushotoranyi. Ubwo Kenya izaba imaze gushyira ari amabanki na comptoir de vente ubuguriro bw'amabuye agaciro, na twatubuye tundi twavaga muri Congo ntabwo tuzongera kujya i Kigali. Urabona ko bahise babona ko mu buryo bw'ubukungu bagomba guhubangana, ubundi byajyaga i Kigali kubera ko iyo bateje umutekano muke muri Congo amabanki yaho ntakora. Noneho abakongomani ugasanga bagira umutekano iyo baje kubitsa amafaranga mu Rwanda, kubera ko hakurya baba batejeho ibibazo n'amabuye agaciro batejeho ibibazo, bagira mu Rwanda bakabafata nk'abami. Ariko ni muri ya kadiri yo kuvuga ngo ndaza nguteza ibibazo noneho uhungire iwanjye. Urumva Bwana Kabuto Butoni, noneho muri mayi cyese rumwe barayifunze niko ka Museveni buriya yamwimye uburyo bwo kurwana direct, amenya aho bipfira, amenya nahavana ari buriya bukana buryo uzarebe aho uzarebe inkoko iraririmishwe harimishwe yayo ntagushobora kuhegera. Museveni no gutangira muri kwa havuga ati ngiye kurwana na ADF, babyita ngo na ADF, ariko arabizi neza ko atari ADF. ADF nta mbaraga yari ifite zatuma Museveni agomba kujya kohereza ziriya mbaraga twabonye yohereje. Kandi Museveni uriko kuba yavuze ati hari igihugu cy'igituranyi gifasha ADF, mu by'ukuri nibo bagiye kurwana nabo. Kandi turabizi neza ko uretse ziriya ntambara zabereye turi na Buriya, hari izindi nkambi zigera kuri eshatu zari zirimo ADF na baraya ba M23 hariya muri parike ya Virunga. Basenyemo inkambi eshatu zarimo abantu bagera ku 2,300. Batunguwe cyane, ari nawe iyo bwo bukana ubona Kagame yarakaye cyane agahita nawe ashaka kuvuga ngo nanjye nshaka kwinjira muri Congo. Nawe bakavuga ati ubwo Museveni yagiye avuga ko agiye kubakira imihanda ya miliyoni 300, nanjye ngiye kububakira amazu y'icyitegererezo Igoma byibuze ya miliyoni 300. Ariko mu by'ukuri kubona miliyoni 300, miliyoni 300 abakongomani nabonye ko bashatse gutwika umujyi rwose, bati izo ngabo za Kagame niyo zije hano ntabwo rwose bizarema. Bikwereka ko yakumiriwe muri Congo ariho kagaserumu yakavanaga. Ari nayo mpamvu ubona buri munsi bavuga ngo ekonomi zo mu Rwanda ngo zirazamukaho 7% buri mwaka. Sinzi niba Gatete yakongera kubivuga, uriya Gatete Claver sinzi niba yakongera kubwira abanyarwanda ko ekonomi zirazamukaho 7%. Birasaba ari byo koko we kubera ko Kagame we niba yagiye se muri mbuji Lubumbashi cyangwa mbuji mayariya akavanayo amatona ngahe ya zahabu agacuruza, bizitirirwa igihugu cy'u Rwanda. Ariko mu by'ukuri ni mu mfuka wa Kagame, ntago tujya tumenya bya bintu Christophe Venture icuruza, ntago tumenya ngo amafaranga ajya hehe nangahe bahombye angahe bungutse angahe, kubera ko nta mafaranga ajya mu mufuka w'umuntu umwe. Ntagasinga kariya bagabo ikibazo ubona iyi politike y'intambara FPR ntabwo bashobora kubaho. Urabona impamvu ntabwo nibaza Kagame yari yarakopeye uyu Mubaraka se Mubaraka ukajya hariya kuri stade akabwira abamotari ati intambara intambara zishize nge bansezera agataha. Kagame nawe avuga ati intambara tugomba kuzikora tukazikorera iyo ngiyo, asubiramo ijambo rya General Mubaraka. Ni ukuvuga ngo ni intego kumwe bajyaga kera batwigisha mu mashuri ngo intego ya Muvoma ubumwe ngo amahoro amajyambere. Twarabiririmbaga pe tukiri abana, ibyo ntabwo ari ibintu. ariko intego ya FPR nayo urabona ko ni intambara mu karere, kugira ubwo avuga ati njyewe umusirikare wumva ko ngo intambara zishize yasezererwa. Noneho ukibaza se abasirikare ba Tanzania ko batabasezerera kandi nta ntambara barimo, ese abasirikare b'u Burundi bizagenda bite? Mu maraso yabo ni intambara, ni ukumena amaraso. Kuko simpamya ko niba atari muri programu za FPR
ntabwo Kagame yakwigana General Mubaraka, ahubwo Mubaraka yakwigana Kagame. Kuba Kagame yabisubiyemo nubwo ngo niyo intego y'Efuperi ni intambara, kuko intambara zishizeho ntabwo bumva ko babaho, nta kumena amaraso ntabwo babaho, nta buzima babo bafite. Ibyo rero watangiye wibaza uti intambara zo mu karere, umutekano ntuzabaho kereka Efuperi ivuyeho. Kereka Efuperi ivuyeho, umupira ni uwacu. Ese Efuperi ahubwo izavaho wa mugani wa Kagame biciye mu yihe nzira? Kugira ngo tubone umutekano kuko Efuperi izavaho, tukaba dufite bamwe muri twebwe ndetse baba bari mu gihugu ndetse n'abari muri opozisiyo bakiyumva muri Efuperi ngo Kagame avuyemo basubira muri izo ntambara, basubira muri iyo siroga yo kuvuga ngo intambara ziveho nasezererwa. Se twe umutekano cyangwa Efuperi tuzayikuraho gute? Hari abakiyiyumvamo, turi ku rugamba rumwe nayo, turi ku rugamba rumwe nabo, hari abakiyumva mu iyo migabo n'imigambi ya Efuperi. Ni ukuvuga ngo Efuperi ikiri hariya, ayo mahoro y'utekereza yibagirwe, ari mu gihugu abaturage bari ku munigo, ari hanze ibihugu by'ibituranyi biri ku munigo. Ntabwo wambwira ko mu Bugande baryamaho bagasinzira, ntiwambwira ko muri Kongo urebye ijambo perezida wa Kongo yavuze ejo bundi ntabwo baryama ngo basinzire, mu Burundi ntabwo baryama ngo basinzire urebye ejo bundi avuga ngo Kagame we aravuga ati ndarabyutse imipaka ndayifunguye, uyu ni umwami w'akarere. Niko yibeshye, ntabwo yumva ko ibindi bihugu bifite abayobozi ati ndavuze ngo iri mipaka muzayifungure. Cyakora ko Abarundi bamubereye umwana mwiza wambwira ati oya oya, ntabwo burya nta utwara aho Amerika, ko burya iryo jambo riyagarukira ku Kanyaru Karungu, ariko ntabwo ryambuka Kanyaru, riragarukira ruguru y'Akanyaru ariko ntiryambuka Kanyaru. Urakora ibi, bimwe yajyaga bavuga ngo ntawe untegeka, bamwe ati urakora ibi kuko nta kintu ubundi bukenera mu Rwanda, ntuse ni iki mu Rwanda dufite ubundi bukenera ku buryo wategeka ngo nimufungure? Ahubwo u Rwanda dukenera ibintu mu Burundi, Abarundi bafite imbuto zose, nizo nganda z'amaji mu Rwanda bavuga bagira gute bivi Burundi, ndetse n'imiceri n'ibindi biryo Burundi, kuko mu Rwanda ntabwo bagihinga, bategeka guhinga ibyo Leta ishaka. Uno ushaka kujya Efuperi kabiri, ushaka kugira kwihaza muri ibyo biryo batakibona bya gakondo ajya kubigura Burundi. Ni ukuvuga ngo u Rwanda rukenera Burundi, ntabwo rero wajya kubashyiraho kondisiyo ngo ndabyutse mu gitondo uravuze ngo nimufungure. Ubu rero nabo yajyaga bacyuriye akavuga ati Moseru mubara ifunguye Burundi urimo urinjoyinga iterambere, urimo amadolari n'amadolari arimena mu Burundi, noneho wagiye no kubashyira kuri gahunda kubabwira ngo ndavuze ngo reka da. Ya Seru yabacyuriraga barayifunguye ndetse banayibanongeraho, amahanga yose akeneye kujya mu Burundi, akeneye kuganira n'Abarundi. Ariko Bwana Kabuto, naguciye mu ijambo aho hantu uvuze buriya, iyo uvuze ku Burundi ndaribwaribwa cyane. Uribuka Kagame ubwo yafatanyaga n'abariya Ababiligi mpemo n'Abanyamerika bagambanira u Burundi, Kagame niwe wasabye ngo bafatire embargo kugira ngo guverinoma y'u Burundi igire ihungabana mu buryo bw'ubukungu, noneho nibajya gukora n'iriya kudeta bizaborohere cyane. Ako Kagame yatangiye kuvuga ngo jenoside irimo iraba y'u Burundi, byerekana ko yari yarangije kohereza y'abatekinisiye kugira ngo batangire gukora mabi, noneho byitirirwe bariya abantu. Ariko ukabona ko umuntu bita Nkurunziza rwose yabitanzemo igitambo, akamenya gutegura umutego w'umwanzi, kugeza nubwo mwabonye ko yavuze ati Barundi mufunge imipaka, ntabwo nkeneye kuzabona amabuye y'agaciro cyangwa ibiribwa ibyamwa byambuka bijya mu Rwanda. Ati igihugu kirira tango gicuruza amabuye menshi kandi ntayo bagira bayavana iwacu. Nkurunziza yatanze urugero ati hari ikirombe ngo cyajyaga kimurika ibiro 600 gusa by'amabuye y'agaciro, umunsi Nkurunziza yashyizeho abasirikare ngo bacunge ibyo birombe n'imipaka bye kwinjira mu Rwanda, batangiye kujya berekana ibiro toni 3000. Uri kumva, kuva ku biro 600 mu kwezi kumwe, ubwo Nkurunziza yashyizeho batayo yo gucunga ibyo birombe n'imipaka,
batangiye kujya bashyira mu isanduku ya leta toni ibihumbi bitatu za buri kwezi by'amabuye y'agaciro. Urumva amafaranga biraza kugenda gute se? Bamwe bamubwiraga ngo akore izo operasiyo ko ahubwo bamuciye inyuma akaba ari bo bagiye bari kubonye perezida wa Burundi ukuntu yari yemye ejo bundi mu nama ya Afurika n'umuryango w'u Burayi bazungu bamusuzanye icyubahiro. Abanyamerika batanze amamiliyoni y'amadolari n'amamiliyoni abanyaburayi nuko byarantangaje cyane kubona kabuto biratangaje kubona abanyamerika bamuhereza miliyoni 400 denku cash. Ya bari siriyazi nta ntambara bari gutegura ngo bazajye kuyaguramo amabombe, barimo barategura igihugu cyabo, barimo baruhuka igihugu cyabo, barimo baruhukira abaturage babo. Wabonye perezida wabo ejo bundi yikoreye imifuka y'abaturage, ari bizi n'abaturage bavuga ati duhinge dusarure bajyana murima bagahinga, ari bizi no kubwira abaturage ati ni murisase ni muhinge ni mukore buri kimwe cyose nanjye mbacungira umutekano w'imbibi zanyu. Aho byavaga twamaze kubamenya mu gihe twe turi kuvuga ngo tugiye kujyana abantu bajya kugwa muri Congo cyangwa guteza umutekano muke mu Bugande, ntago mbibona babiri hafi ko u Rwanda ruzagira amahoro. Ntayo mbonana nubwo mbona nakotse mbona kuko uri twe siruga ni intambara. Ubwo rero nk'uko wabyibazaga izi ntambara ntawe ugitekereza abaturage inzara yabishe, abaturage babuze icyo kurya, ibintu byayangaye mu gihugu. Yaza kugenda gute mu gihe abaturage ejo bundi nabonye inkuru ngo umuroko defense wishwe n'inzara neza arananguka, sentiba abo bakoreshaga mu kujya kwiba iby'abaturage bari kwicwa n'inzara bimeze bite? Umutekano arawo baha gute? Ese arabona buri byo kujyana kuri buri rugo rw'umuturage? Ejo bundi yaravuga ati mufungure imipaka, nabyo byaje mu bujura aho abanyarwanda basohoka bacibwa amafaranga menshi cyane yo gupimisha, abinjira bakabaca make. Ndabona ubundi buryo bwo kugira ngo abanyarwanda nabare ko wabasha kujya guhaha mu Buganda ajya guhaha, cyangwa waza kubasha kujya guhaha kujya guhingira abantu kugira ngo ajye kuyaramuka. Ariko nabyo uwo mugambi nabonye barawukomye mu nkokora. Ntabwo twibaza tuti biraza kugenda bite? Niba koko ibintu biri bukomeze guhicya hatabayeho guhindura ingendo, kandi muri gahunda za FPR nta ngendo bari bihindure, biraza kugenda gute? Sindi kubibona. Abaturage baraza kwemera se bicwa n'inzara barambare hasi? Ese baraza kuba ko babirambiwe? Ntabwo ndi kubibona. Hagomba kubaho gutekereza, biraza kugenda gute? Ahubwo se ubwana kabuto rwose mukiri aho ngaho, ubundi turabizi ko imva n'imvano y'ifungwa ry'iriya mipaka i Burundi nibo bafunze imipaka, nta nubwo ari n'urwanda rwafunze imipaka. Abarundi nibo bafunze imipaka kubera umutekano muke, Kagame arimo kubateza kugira ngo bashobore kugarura umutekano mu gihugu cyabo. Kandi ubona ko babigezeho, nubwo bamaze imyaka 5 y'akagambane u Rwanda, Kagame abigiramo uruhare na bariya barobisti biwe ba Rwimiseri agiye abigiramo uruhare kugira ngo bakumanyirize u Burundi. Abarundi bimwe byavuga ko ikita kwicyo kigukomeza. Ikabuto twavuga ko igihugu cy'u Burundi buriya buri munsi nuka kuri inkuru nziza. Nkurunziza yasize abwiye abarundi ati mudakangwa n'uko uyu munsi bitarimo gukunda, ejo bizaba bikunda. Burya umusaza bari umusaza. Kagame yagiye muri nagukubita twarwana nakurasa urihishe sinkubona, umuntu arihishe simona ngo mwice. Ariko Nkurunziza yabwira ati barundi kazi mudaterwa ipfunwe n'ubwoba n'uko aka kanya turimo kugambanirwa n'umuturanyi arimo kuduteza ibibazo, twamurega ibirego ntibyakirwe cyane ntibabyiteho. Ati uyu munsi bishobora kuba bidakunda ariko ejo bizaba bikunda. Nta myaka igera kuri itatu ishize Nkurunziza bivuze. None reba koko, none nta myaka ibiye n'ejo bundi twari muri covid abivuga ubwo avuga ati musibe mufunge ahantu hose umwanzi atinjira, ibyobo byose muzibire ati no munsi bishobora kuba bidakunda ariko ejo bizaba bikunda.
Bwana Kabuto, ibyo nyakwigendera Nkurunziza yavuze biratashye, amahanga yongereye kuramburira amaboko igihugu cy'u Burundi, mu gihe Kagame we nkurikije ijambo muri rya jambo n'ubundi yavuze, hari ibintu birimo kumugonga, hari amanegosiyasiyo barimo kumubaza uburyo amafaranga yakoreshejwe, biriya bihugu by'i Burayi birimo biramusaba audite, Abongereza barimo baramusaba audite, Abaholandi baramusaba audite, Communauté Européenne iramusaba audite, memu n'Abadage ndabizi ko hari amatimu arimo kujya kwisobanura uburyo batishyura inguzanyo kandi bazi uburyo amafaranga yagiye yinjira cyangwa agira gute, bikwereka ko aka kanya igihugu cy'u Rwanda navuga ngo gifite ikibazo cy'idolari, ariyo mpamvu ubu n'ibiribwa byahise bizamuka inshuro nyinshi cyane, bakaba babeshye wenda ngo biri ngo ni ukubera intambara yo muri Ukraine, ariko ntaho bihuriye mu by'ukuri, yo isukari ikintu bita isukari ikintu bita umuceri guhitira bizamuka kukari akageneho hafi magana abiri ku ijana, bishaka kwereka ko byanze bikunze mu kigega nta faranga ririmo. Aho ryavaga ni hehe? Ni muri Congo. Nta mvuga intege haguciye mu ijambo ashaka kuvuga ko niba ari kwisobanura kandi nta faranga arimo nigiye buza kohereza intumwa y'u Rwanda mu Bwongereza. Aho harimo urumva ko businge nimwangira ko businge yabuzitike. Reka ntago ari businge yabuzitike, gusa n'aba diplomate bose bo mu Bwongereza bose basabye kugendayo barabangiye Ubwongereza arimo kubima amavisa. Ejo bundi habaye inama ihuza ibihugu byose byo muri Commonwealth, u Rwanda ntabwo rwahagarariwe kubera ko abastafu bari bagiye koherezwa bimwe visa. Ntago urumva ko ni mu kibazo, bafite ikibazo economique, bafite ikibazo politique. Yohuri zose na chogamu igiye kuba ejo bundi bagiye kwakira akaba badashaka kugwa visa, bose iyo nama iracyabaye. Harimo ibibazo ni ibibazo bikomeye, harimo utunyafu turimo gukubitwa umugabo, kandi koko ejo bundi twaramwumvishije mu ijambo yavuze Kagame, buriya iyo avuze ushobora guhita umenya ibirimo kumugonga. Hari aho yavuze ngo umuntu w'umwana ngo akaza akakubwira ngo kore ibi kore ibi, uwo mwana avuga ninde? Njye natekereje Macron ko ashobora kuba ari ibintu hari kondisiyo yamushyizeho, nibyo nicyo kinatekereje, kuko mu bayobozi bayoboye ibihugu bya Communauté Européenne nta mwana mbonamo. Aya Amerika nayo ntabwo uriya Biden ari umwana. Umuntu yavuze ngo umuntu w'umwana ngo kubera ko ari umuzungu bakaza akagusaba ngo kore ibi, nahise ntekereza makuru iki kibonye ko mu ijambo afite ririmo amaganya, ariko ku mutima wajya kuri kundi bari umutima ukabona ko Kagame afite ikibazo kirimo kimugonga, bano bantu bajyaga bamutera inkunga hari ibyo barimo kumubaza, hari makondisiyo barimo kumushyiraho, kandi bigaragara ko we atabifite ku mutima Kabuto. Ya nakubwiye ni inyamaswa y'iyi umurizo zitangira kugira ikibazo cy'uko mu gitondo bugiye gucya bakahabona. Bubakeye rero bwatangiye gucya kuko u Rwanda rwarafashijwe pe, rwabaye baje igihe kinini, urabona n'ibibazo bagiye bajyana n'abaturanyi, abaturanyi bagerageje kuborohera aba bana abana beza, kuko ubu u Rwanda rwarwanye n'u Burundi, rwarwanye na Uganda, rwarwanye na Tanzania, rwarwanye na Congo, ariko bagerageje korohera u Rwanda. Gusa ikibazo dufite kugeza ubu ngubu u Rwanda rwaguye mu rwobo, kandi simbona Kagame nk'uko akunda kubivuga ari buce bugufi kugira ngo bashakire hamwe n'abandi uburyo u Rwanda rwava muri urwo rwobo, cyangwa se rutazimirira muri urwo rwobo ruri kugwamo. Abamuri iruhande nawe mbona ushobora kwagena mbwira atariko reka duhindure umuvuno, niba amahanga yatangiye kugenda bakwepa akaba asigaranye Macron nawe uri kuvuga ngo kondisiyo adashaka kumva, akaba nta mafaranga ari mu gihugu, ahubwo akaba ashaka kujya kurwana izindi ntambara, ntabwo u Rwanda ni urwo mu rwobo, buriya bamwegereye bazajya bavuga ngo barashutswe, ntabwo mbona bazavuga ngo barashutswe cyangwa ngo babuze uko babigenza. Ari umusirikare twibarwanira mukuru ndamubaza ariko nti ni gute hamwe abasirikare bakuru
abantu bwiza mukubitwishi ngo mugira gute na gute kuki mutana kunga nokubiki kuki umujya mu yaravuye muri misiyo ya mahirwe yo kuganira nawe atari mu nyangire ko twari dufite impamvu twari tume tuganira arambwira n'amaganya menshi ati rero buriya tubona abasirikare bagenda bakagaruka ati buriya mbere yo kugenda mwe ntago mubizi ibiba mbere urabanza ukagwatiriza umuryango wawe n'imitungo yawe na buri kimwe cyose kandi bano bantu ati ni amashitani kuba wagenda bagahita kugira ngo umugore wawe n'abana bakoreye impanuka hanaha bakabashyira mu modoka bose icyarimwe bakagenda bakabamanaho kuri buranga modoka bakayimanura bose iyo babashyizemo cyangwa babatwikiyemo bakabati imodoka yageze hasi irashya ati ntabwo babitinya ati tuba tubarimo turabizi ati tuzi ko sisiteme ikora ati niba ugiye kwiga yenda nk'umwaka cyangwa ugiye mu butumwa bw'iminsi ibiri itatu ati kubona umuntu agenda akagaruka kandi n'ibibazo aba arimo avuyemo cyangwa arimo mukabona aragarutse ntabwo ari we tubiye nta muntu udakunda umuryango we nta muntu udakunda umugore we n'abana ati barakubwira ati turabafite urabizi ko sisiteme ikora nugenda ukavuga gutya cyangwa se ukitwara gutya cyangwa se ntugaruke atumenye yuko nyine ubwo nawe sisiteme koko urabizi ndetse ni umuntu atsumvuye ku mutwe nubwo aba bose ubona arabafite ariko nuse namuje niyo se twawuze intwari yakwitangira abandi banyarwanda ikaba atirekada atugerega nta muntu ushobora kwemera gupfa nubwo abantu murwana mwari muzi ko mutari bupfe mwarwanaga n'abantu badafite amasasi burya mwarwanaga nabo nta masasi wabarasaga ati burya urwana n'umuntu wihariye uvuga utenda natandasa ndamurasa cyangwa ndarokoka nahise mbona ko uru Rwanda ntabwo muri biriya byegera bya Kagame nta ntwari irimo bose ni ibigwari ari niyo mpamvu ubona abwira umuntu ati genda ndashaka gukana kamufunga kintu uvuga iri nyiri mu rukiko ububyanze nabyo urabizi akagenda rwose akagambanira umuvandimwe we ati mugende mu mubambe nta kibazo nubwo u Rwanda rwahindutse ibigwari gusa ari abo bantuzadehebo ari abo basirikare muri ruhande n'ibigwari byujuje ibyangombwa ari abo bandi banyapolitiki bamporiki uremeye ko yambika ubusa nyina ku gasozi ngo ntibazagira icyo umushakaho reba uyu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu wemeye kwibika riswa muri Afurika y'epfo abo se wamushakaho uwuhe utwari bundi abo baminisitiri bose n'ubu ni igihugu cy'ibigwari gusa niyo mpamvu abakoresha ibyo ashaka kandi akabigeraho ntabwo mbona umuntu uzazahura ruriya Rwanda avuga ati reka twebwe turabyanze turahagurutse turabyanze nka kuri abamotari bahagurutse n'ubwabo bakavuga ati ibintu turabyanze kandi kuko ijambo ryabo rikagera kure abaturage nibo ubwabo naho gutegereza biriya byegera bye ntabwo mbibona u Rwanda ruzagenda mpaka aruhenengeze mu manga agenda rutsindagire mu uko ashaka kereka hari Kagame uko n'umuntu udashobora kuba yavuga ati mvuye kwizima ntabajya bakwizima Kagame ntajya giving up yavuze ngo u Rwanda rusiga uko yarusanze n'ibyo niyo hatabaho ubundi buryo bwo kumutangira kandi nabwo turabibona ubusikindi u Rwanda rusigaje n'igikigo ariko se Bwana Kabuto ndagaruka kuri rya jambo ryiwe ngo u Rwanda ngo rwatewe imijugujugu myinshi ngo rwarwanye intambara nyinshi ngo izi ngizi ntabwo zo zimuteye ubwoba Kabuto Kagame ko umumenyereye muri na buryo bukana bwiwe niki noneho kimubakinze apu noneho gitumye mu bwonko bwiwe atekereza ngo twarwanye intambara nyinshi mpita mbona ko hari inzu arimo guhura nazo twarabaduteye imijugujugu myinshi mpita mbona ko tutanye hari imijugujugu imuriho ntabwo yabishobora kuko mbere intambara bavuga barwanaga yarakivuga ko yahagaritse jenoside yaragifite Kongo ajya gusahura akajyana amabuye muri ibi bihugu bikize bakavuga ati nitumutamushyira iruhande rwacu ari amabuye yarajya mu Bushinwa cyangwa arajya mu
muri Asia ariko uribuka Tony Blair nabana n'umuntu bita bita Clinton ubwo bajyaga bamubwiraga ngo our kind of man nakindi bamucaga nuko yabakoreye ibyo atagomba gukora muri Congo ubundi babarigiriyeyo ariko yabagiriyeyo urabona muri Iraq bajya gutera muri Iraq burya ministri wa peteroli yabaye umunyamerika yabaye urwanya ariko bavuga ati kugira ngo twemere ko twiyishyuye nuko ministri ushinzwe peteroli agomba kuba umuntu wacu muri Congo nawe wari ushinzwe amabuye y'agaciro ari Kagame nta kindi bamucaga amabuye nta se nubaye ifunze amabuye nta kivayo nta kiba kimuca ntacyo intambara yo kera yarwanaga nuko yari afite amabuye yajyanagayo hakaba hari na jenoside yari imaze kuba bati ni njye wayihagaritse ibikomere bavuga ati nyaboneka abantu bacyafite ibikomere ibibazo nyaboneka tutakomeza gutoneka abantu barokotse ariko arabarimbuye arabagerereye abarokotse jenoside arabagerereye ndi kahuto ndibuka za 2012 2013 2014 hari Kanombe ku kibuga cy'indege wasangaga kumanwa haparitse za private jet nyinshi rwose hariyo ndavuga ariko Rwanda ni iki kirimo wasangaga haparitse ama private jet menshi cyane kumanwa byagira nakoreraga mu marembo yayo iwe kwa pole ndege nabaga zireba imbere yanjye aho ziparitse hariya hafi na hangari nabaga nzireba nakoreraga hari amfas n'ikibuga cy'indege neza narebaga mu kibuga cy'indege noneho kumanwa zikirwa ziparitse byamara kugera mu masaha 5 saa sita saa saba z'ijoro zigatangira kugenda kumbi ni twatuye n'amabuye y'agaciro yabaga abazanye ari nacyo gihe cyageze za hoteli mu Rwanda zirabura amahoteli arabura noneho basaba abantu bafite amazu gutangira kuyahinduramo utu hoteli tundi twa private lodge ari nabwo hajemo ikintu cya sensibilisation cyo kubaka ngo amahoteli menshi cyane ba mukerarugendo u Rwanda rugiye gushyuha cyane ariko ni cya gihe M23 bankunda bariya bari bashyushye ibuye ry'agaciro ririmo rimanuka abazungu bose basimburana i Kigali mu mahoteli ariko aho tubuye baje kwikorera akantu karahanyuze rwose birashyuha muri Kigali batangira sensibilisation ngo mwubake amahoteli none umunyamerika araza ati ibuye ry'agaciro Felix urariduha tugukize umuntu bikimo kugaragara cyo n'ejo bundi wabonye ko delegasiyo ya jenerali bo muri Amerika baje kubwira abakongo ko Amerika igiye kubafasha kurwana intambara mbere ntabwo bavugaga gutyo kuba bavuga ngo Amerika igiye kuza gufasha Kongo kurwanya abo bateza umutekano muke muri Kongo abateza umutekano ntabwo ari kurwana physically baraje kurinda ahubwo amabuye y'agaciro ya Kongo kubera ko abanyamerika hari ibindi bashobora kuba baremerewe kandi turabyibuka ko abanyamerika kera bafashaga umuntu bita Savimbi noneho umuntu bita Dos Santos aramanuka abwira abanyamerika atari ko mushaka iki rwose iyi ntambara ngo ihagarare muve inyuma ya Savimbi abanyamerika bamuha kuri table bamushyiraho proposition Dos Santos ati ndabibaha wabonye ko Savimbi bahise bamwirenza nabyo byanabaye n'ubundi Kagame abanyamerika baramukoresheje yiba Kongo ariko ikigaragara Felix yegereye abanyamerika yabwiye ati ariko murashaka iki ko niba amabuye y'agaciro mwayabona ariko mutagombye kwica Kongo abaturage bacu ari naho Kagame mu ijambo nanone yongeye gusubiramo akavuga ngo aba bantu niyo mwakorana ibingana iki ngo n'ubundi ngo birangire bagukarangiye mu ipano iyi nayo ni statement ikomeye maze iminsi nkurikirana speeches za Kagame kabonamo amaganya no kugaragaza ko yaba yarakoreye bariya bamatse ibihugu ariko bakaba batangiye kumwereka ko exit igihe cya exit cyo gusohoka cyageze bwana Kabuto ese buriya nibyo bariya bagabo bahakuriye amazi sinzi ariko nabyita iyo ufite icyo ubaha icyo wagukuraho kuko urabona Afurika niyo itunze biriya bihugu by'ibihangange ibyo bintu byose bikomeye babikora mu byo baba bakuye muri Afurika ni ukuba rero ngubu bakunda abaturage babo ntabwo bakunda byo kuvuga ngo ntacyo ubaha ntabwo bagutaho igihe ahubwo ikibazo ni uko kugeza ubu tutakagombye kuba twagombye gutekereza cyangwa se nk'umukuru w'igihugu utabona ujya kuri radiyo
ntabone ko igihe cyahindutse avuga ati noneho niyo ari na exit nzasohoka gute se nzasohoka neza ese ndamuka ngiye mu buryo butari bwiza se mu muryango wanjye nzawusiga hehe ese byo kuvuga ngo nzasiga mu Kigali nyigize nk'uko nayisanze abona nayigira ko azagenda sajyanye n'umuryango we n'umugore n'abana akagombye kubaho abamugira inama bakamubwira ati ariko ntabwo ari ibintu bikomeye n'akantu gatoya ni ukumvikana n'abamurwanya cyangwa se ni uguha amahoro akarere agaha amahoro abaturarwanda kuko abamurwanya se aramutse avuga ati reka twumvikane kugira ngo baza ku byo bashyira ku meza abamurwanya ni ukuvuga ngo baramwica cyangwa bagira ukundi baramuhohotera no numva batavuga rumwe nawe ku meza hajya amahoro atwumvikane niba wenda hari n'ibibazo byavutse turebe ukuntu twabirangiza du ariko tugira ibyo twunguka no kuvuga ngo ni ukubalansinga bati eske u Rwanda na Kagame tugasenya igihugu cyose no kumvikana na Kagame ko tutireka buri wese nta munyarwanda utarabuze uwe buriya nawe hari byinshi byangiritse nda mu gupesanya kwabayeho cyangwa se mu byite kwibeshya kuko buriya iyo usenya igihugu cyawe ugafata abaturage ukica ukarimbaga ukagira gute nta ndumva nta kuba ufite wabibwira ko ari ukuri ariko ni ukwibeshya buriya uhamaga akavuga ati nyabuneka nimuze twicarane ku meza turebe ese twabigorora gute ni ibyo bishobora kuba bifite agaciro kurenza kuvuga ngo mpaka ngo nzarwana ngo ugeze igihugu cyose girimbuye ariko ntibibaze ngo ejo bundi wa mwuzukuru we ndakwerekana amafoto amufashe yamuteruye yamufashe akaboko batembera mu busitani uriya mwuzukuru se namara gusenya amazu umwuzukuru ntashobora kuba yamugwira ushobora kumubwira burya ushobora gusenya amazu akakwamugwira ushobora kusenya bana be bikabagwa hejuru ariko abanyarwanda bicaranye akaba ati reka turebe aho byapfiriye tuhakosore numva haba uko babateyana ariko uravuze uti umwuzukuru akunda kwifotozanya nawe ukeka ko mama wa Kizito atifuzaga umwuzukuru utikeka ko Rwigara atifuzaga kubona umwuzukuru amuhawe na Diane cyangwa na mumu nawe yes bya bintu sinzi niba ajya yifotoza yabanjije kubitekerezaho ngo ibyo ndabyemera nabo bari bakunze ababo ariko kugeza uyu munsi wanoneho kugira ngo niba wenda nk'umudamu wa Rwigara bamubwiye ati noneho turaguha amahoro ntabwo wongera gusiragirwa mu nkiko ntabwo wongera kwirirwa bagucukurira inzu baguhagaze hejuru bakumenera inzugi noneho amahoro araje ntawongera gukumenera inzugi waza kuryama byibuze uvuti nsinzire ntawe uri gusimbuka ikigo cyawe ntumatabyanga kuko buriya abanyarwanda barapfushije mubwiye uti noneho warapfushije nibyo ariko noneho ugiye kuryama usinzire nk'abasirikare baraba bazunguruka amazu ntago bongera cyangwa baba ari uko defense biba birukankana abantu ntago bongera ndumva dushobora kwakira ibyo urebe kugira ngo noneho niba nkanjye narapfushije abavandimwe banjye bose barapfuye bose bagera kuri batanu yesi narababuze nibyo ariko se noneho ko ngiye kugwa ishyanga ubwo nabyo ni ukwishima njye nimfate koko mve ngo reka noneho ngo turwane n'abari mu gihugu wenda wagize amahirwe yo kuba wenda yarapfushije umwe akaba afite abandi bavandimwe babiri ngo nshimishwe n'uko nabo babuze ngo nkanjye mbe nk'agati kari mu nyanja abe ame nkanjye ntabwo mva ntabwo nabyishimira niba narabuze abo bavandimwe banjye batanu wabuze umwe nawe ngo nkwifurize ko abura batanu nkanjye urumva ubwo bugome ntabwo dufite ahubwo nakwifuza ko noneho abo bavandimwe wabuze umwe nawe ngibuze ahoberana n'uwundi asigaranye akavuga ati noneho tugiye kurya turyame abo twabuze twarababuze Kagame nawe akavuga ati ntawe nongera gushyiraho agafuni nkarambitse hasi nyaboneka wari ufite inzu ye nayibemo ntawe nongera gusenyera inzu ese ubwo ibyo ntabwo twabyishimira koko si na ngombwa ko wenda njyewe njya mu Rwanda ngo njye kurwanira ngo
kubi Kigali wacu ariko naho ndi hano uhaboneka umunsi umwe nge mfata umugore n'abana tugende tujye gutembera iwacu mbere nereka abana banjye ku isoko kundi bahazi bavukiye hanze abana banjye ntibahazi bamwe ni dire bw'igakundo wenda twongeye tukagaruka ariko bakavuga ati twagiye kwabasogokuru ndiri tongo ryabo ryari rihana abana banjye barushaho kwishima numva ibyo bitaba bibi ariko ugeze ubu ntibemereye kujyayo nge sinemereye kujyayo twicaranye twaba duti arapfuye barapfuye ariko noneho inyungu twazibona mu guhana amahoro ibyo bintu wabyanga gute bwana Kabuto ndabona igihe twari twihaye rwose gisa n'ikidushiranye nk'umutumirwa mukuru nagira ngo rwose ufate ijambo noneho mu magambo make niki cyakorwa niki wasaba hari ni FPR niki wasaba abanyarwanda kugira ngo dushobore kubona umuti w'iki kibazo kuko ikibazo hari umuntu winangiye uvuga ko rwose nta nzira abona bizanyuramo ako amateka nk'uko abitubwira agenda yisubiramo byaba byiza habonetse umuti w'ibibazo byose abanyarwanda bamazemo imyaka 28 ijambo ni ryanyu reka yenda ngira icyo mvuga ku buryo bundi dufite ingorane ebyiri ngize icyo mbwira yenda Kagame niwe yanyumva ntabwo mbizenda niba yanyumva Kagame ubwe atinyutse akavuga ati reka tuganire ariko mu mpegara ko ntazakurikiranwa yenda ngo ubusa arakuza ageze imyaka 60 na mutazaza ngo wenda mu nkurikirane nsanzire muri gereza nitwe nabi nk'abo wenda nahejejemo bakapfa binera muri gereza akavuga ati niba kuko yugara ntimuzayimba nimuze tuganire turi ukuntu twagangahuye igihugu rwose abyemeye Kagame ntacyo abanyarwanda bamukoraho kuko twabalansinga kugira amahoro duhereye none byaruta ko twakwica n'ibisigaye n'abasigaye muri ko ngo turimo turashaka guhurira Kagame numva dubalansinze kumunzana haba haremereye ari uko twatangira kuvuga ati reka duhere ku bice dufite tukuru u Rwanda turukure mu mwobo rwaguyemo kuko rwarangije kugwa oridi mu mwobo ariko haracyariho agahenge ko kuba twarukurura tukarukuramo tukarusubiza imusozi tugatunganirwa rugatekana ariko Kagame nyumva rero atinyutse akavuga ati ese habaho ko twagirana ibiganiro nka savavinga sinzakurikiranwe n'abana banjye n'abuzukuru banjye tukasangira amahoro nyuma y'ibibazo mbona turi kugwamo iyo garanti rwose jyewe nayimuhaye nanabirwanirira ibyo bintu n'uwavuga ko atabyemera ko twakwemera ko tugirana ibiganiro yuko bitanga amahoro nyuma n'ihumure na garanti uwo yaba ari umwanzi w'abanyarwanda nk'uko wajya bavuga ngo umwanzi ngo w'igihugu atwita abanzi ariko turi abanyamahoro sinzibaza impamvu banga abanyamahoro ngo bakabita abanzi b'igihugu kandi turimo turi abanyamahoro nk'uko tubifuza tuti waretse tukajyana ibiganiro bitanga amahoro kandi nawe tukaguha garanti rwose niba ushaka kuba mu Rwanda ugatura niba washaka kujya kuba mu mahanga ukajya kuba mu mahanga ariko ntabwo tuzagukurikirana rwose iyo garanti njyewe ubwanjye nayirwanirira kugeza ahari mbitanzemo n'ubuzima ariko iyo garanti ikaboneka maze tukagira amahoro ibyo ni ku ruhande rwe kandi ubwo wenda n'ibyegera bye nabyo yenda byagendera muri iyo garanti nabyo iyo garanti yabibireba ariko tukabona amahoro guhera none ntitwongere kuvuga ngo turabateza akajagari muri Congo ngo turabateza kudeta mu Burundi ngo turabateza akajagari muri Uganda bikaba birangiye twaba tugize garanti yuko noneho natwe tugiye kwikuraho igisuzuguriro icyo ni kimwe abandi mbwira na abantu bo muri opozisiyo batavuga rumwe n'ubutegetsi bwo mu gihugu opozisiyo yatwagize ikibazo cyo
cyuko dusana abacungana hari abantu bitwa cyane nyagita abunita bantaka n'igikanje mumbare ndabisobanura abantu bitwa bantaka n'igikanje niyo bahoze mu buyobozi bwa kera yabarubwa bwa MRND yabari n'ubwa FPR baracyakotana ngo ku kiguzi cyo ari cyo cyose baba ariho bashobora kuba basimbura FPR ku kiguzi tungo niyo njyaho kumena marasa meneka ariko basubire ni kaka n'igikago to bataye akanigi ntabwo ari muri byo kuvuga ngo demokarasi nyari mu byo kubabazwa n'uko abantu bapfuye ntabwo byo bibabaje. They don't care about us. To ntabwo byo bibabaje bo bataye akanigi kabo bavuye mu maofisi barashaka kuyasubiramo ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Abo rero nibona bavuga ngo bishobora kuba ikibazo babaye agahenge ko kuvuga ngo abeho wenda guhagarani abari mu buyobozi mu gihugu ariko tugira amahoro wenda babuvemo cyangwa se tuvange abeho kwicarana gusangira ibitekerezo myanya y'ubuyobozi n'ibiki. Bamwe muri bo ntabwo babyemera bo bataye akanigi bavuye muri ofisi ari abaminisitiri abandi ari abantu bakomeye abandi barashaka gusubira na kanigi kabo ku kiguzi cyacyo cyose. Niyo mpamvu kubabwira ngo hari uburyo twacamo abanyarwanda bagafatana mu nda bo rimwe na rimwe bisanga bari inyuma y'ibyo biganiro by'amahoro kuko niyo ajya kuba ibiganiro by'amahoro hari igihe bashobora kuvuga ati ariko se nkawe uri minisitiri wakoze ibingibi wese wakwisobanura ngo nuko ngo Kagame ngo n'ijisho rya Kagame no ariko hari abandi ntabwo ari wowe kamara bamwe bashobora kwisanga hanze y'ibyo biganiro kubabaye ibiganiro numva tutashyira imbere abicanyi nabo bagambanyi n'ibiki muri wowe wongera noneho gusubira ku butegetsi bakomereza aho wari bagirishe. Oya ibyo biganiro bishobora gusanga abo yabashyize ku ruhande bo dufite ntabwo rero bo ngabo bemera ko amaraso mashyashya ashobora kuza akanigi kabo indege zo mu kirere zirahagarara amata arahagarara kwa kundi ya ndirimbo ya indirimbo ya rugamba bivuga buri kimwe cyose kirahagarara ariko babareke babanze bashaka akanigi kabo bareke imirimo yose kugeza bakabonye kararuta ibyo byose kararuta ubuzima bw'abanyarwanda kararuta abantu bari kwicwa n'inzara karuta amaraso yamenetse mpaka bazakora ibishoboka byose basubira na kanigi kabo. Abo bantu rero ni very dangerous ntibashobora kutwemerera ko twakwicara ngo twumvikane tube tuti harabaye ntihakabe abo twapfushije barahagije nabo barashaka gusubira na kanigi kabo. Gusa ariko harimo abandi nabo nshima b'abagabo nshima rwose bemera ko mu by'ukuri amahinduka agomba kuba batari bakamara kuba barabaye muri iyo myanya bitabahesha kumva ko basubira muri iyo myanya ku kiguzi cyacyo cyose ahubwo bavuga ati niyo twabona amahoro abana bacu abo twareze abo twabyaye bakaba bakomereza aho twagereye kuko hari igihe barahari nabo kuko nagize amahirwe yo kuganira na benshi muri bo Imana ishimwe ko ayo mahirwe narayagize barimo burya nabo babagabo ariko abo bantu akanigi kanjye rero bavuga ngo mureke imirimo yose bo nibo benshi ibyo cyo dufite kugeza hari munakwa ni nayo mpamvu ahari FPR kivuga ati abo bantu bagikubita agatoki ku kandi gutya bazaza baza kuturimbura reka tugenda tuzapfe turwana nabyo wenda bishobora kuba aribyo bitera kugira izima bari mu gihugu badashyiramo imiyaga wa mbwa n'imvugo z'abajungu kuko abenshi nyine ubona mu bitekerezo byabo ari uko icyaba cyose kikaba u Rwanda rwakwihirika ariko bagasubira mu myanya bari barimo n'ikibazo. Abo rero ndababwira ko mu by'ukuri bari bakwiye kumva ko twebwe babyirutse tukeneye amahoro tutakeneye iyo myanya kandi tutano kongera kwemera ko hagize impinduka zibaho twakongera kuyoborwa n'abicanyi abarangwa n'uko ngo bishe benshi.
ngungu niwe ngungu ngungu watabaye we ngo ntago byarema abari mu myanya ngo bamwe bajyaga bajya nabita muki tungo hari abantu dufite ngo batabaye bo ngo ntago ngo isoko ngo ryarema ngo ni babandi babanza kubaza ngo uwo nguvuze se ari utwize kuganira mu biganiro aravuga ngo ngewe ngo nabaye bakamubwira ati se wowe tanga ibitekerezo by'ukuntu u Rwanda rw'ejo hazaza kwava muri izi nzitane we akavuga gusa wowe ngo ni uko ngo yabaye ibi ariko nta bitekerezo gusa we ngo yabaye ibi ngo baramuzi mbese imyanya irateganyijwe nose niba tudafite u Rwanda rw'amaraso mashya tutayobowe n'abicanyi nk'uko FPR nyine babibona paraga uwishe benshi niwe ugomba kubaga kugororerwa wibonye baba bari mu myanya yo hejuru mu buyobozi bw'ingabo mu buyobozi bwa muri za ministeri mu biki nahagi ndugo ngo imidari ibaranga ni yuko bagiye bagambana ni yuko bagiye bica abantu benshi no muri opposition rero burya barimo ngo kuko bageze kuri uwo mwanya baciye muri byo muri zo nzira mbi zigayitse ngo nibo bazakomeza ngo biyobora ngo byanze byakunze utarageze kuri titiri yo kuba perefe yo kuba ministri yo kuba ba diregiteri jenerali yo kuba iki nguwo nguwo ntashobora kujya mu ruhando ari nayo mpamvu ubona bamwe bashyiraho itafari agacunga kubwira mugenzi we wundi wo muri opozisiyo akajya kurikuraho ngo paka ngo uriya wubase itafari ngo yase ngo ngwazwe iheze ngo se ngo yakomanga he ngo iryo zina ngo rizwi nande urabona ngo yakomanga hehe ngo mu matera nkunga ngo bakamumenya icyo ngicyo cyo dufite ndangiza rero nasaba abakunda Rwanda bose rwose ntuzongere kuyoborwa no bumva ko bishe benshi cyangwa se bakoze ibibi byinshi ngo bumve ko ariko tuzagira u Rwanda twaba duhangayikiye mena akageni cyangwa abanyarwanda bameneye amaraso angana kuriya nanahumuriza ko Kagame rwose FPR igeze ku muteremuko igihe cyose wakumva ko twajya mu biganiro by'amahoro tuzaguhagarane rwose aho kugira ngo u Rwanda rusubize uko uvuga warusanze imirambo yuzuye Kigali yuzuye mu ntara zose amazu yose ari hasi aho kugira ngo bisige gutyo turakwinginze tuzajye mu biganiro tuzaguhagarane kandi rwose tuzayiguha ariko amahoro byibuze wasigaye kamwe nako kashibuke kazarebe ko kagira ejo hazaza murakoze rwose numva nabangarukiye aho murakoze cyane murakoze bwana Kabuto Butoyi ku butumwa musozerejeho numva ntacyo narenzaho rwose ni iby'agaciro kuba twakugeze muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe mukaba iki kiganiro mwari mwagitegure kandi mukigezwaho nanjye François Mutuyemungu mfatanyije na ekipe tekinike ku ruhande rw'ibyuma murakoze naho ubutaha.